ahubwo tugahita tumumwaka Wewe cyangwa se wamaze kwiyakira yuko nta kintu kiburi buhakorera. Turi bugende uwiteguye neza ko nta kintu kiburi buhakorera. Waretse tugafata umwana cyangwa tugafata pita tukamuzirikaho. Ibintu byo kuvuga ngo umuntu no kugira twebwe tugeze amahirwe tukamubona ariko hanyura ari wenyine tukaba turi kumuneka ariko tugeze amahirwe akahanyura icyo nyeneye ni ukumenya iyo nzira si mukuru kuwa yanditse uwo umuntu azajya kumanga mbwira ngo ugoma aho ngaho mbanze njye kubwira mukuru wanjye ko uri hano ibyo ni biragoranye ni iki kigoranye muri ibyo nakubwiye ngo niba ushaka ko tubana mu rugo neza ubahiriza ibyo nakubwiye izo comments zose n'iziki nse umugabo wawe ni umusirikare turabizi bibaviyemo intandaro yo kugira gute yo kuraburiza yuko imipango yayo ibapanze igihe kinini ipfuye mu kanya gato umva uko byagenda kose Darcy turamubona tugomba kumubona Darcy karakuze disi zifunagari kagarakana Yarakuze umwana wanjye disi twamaze kuba mukuru ba twagenda mwana yanjye umva ka merci beaucoup ako nawe urarinze hano hantu wahavumbuye gute koko ndanakuramo nose umva jado nta byawe uri fake uri ikigoryi wowe uri ikigoryi ndetse uri ninjiji bite n'akazi naguhaye kakakunanira yewe data we ako umwana na despre nagira naguhaye akazi ndagutuma ngo ugende amafaranga bayaguhe birakunanira ubu ngiye gukora uko nshobe niyizira Kigali njye nyabake ibyo byonyine bigeje ko ajya kuza i Kigali kuyatwaka aho byarakunaniye ngo byarananiwe ngo mu mafaranga nkayirira wumve ngo ntako nageze jado ibintu muri bwa byitwaremo jado ako kakarima nakagome nubwo mbona karakana ni kabi Peter mwara gasozi vengo ni gato ni kamagara make ariko karakana simuti uriya muntu ni mukuru njye mbona arakana gato kiza ubucakara bucakura sori ngo nanjye ngo ubucakara nanjye no kuvugishwa ariko ndabyuka rimwe kazanye amashagaga ndagatura nkajugunya hanze y'igipangu bitasinze ikintu uri bukore rero kugira ngo ibi bintu mubashe kubivamo amahoro kuko urabona kerema oke reka nkwereke ngo ko amafaranga muyanyera nkayirira kandi mu byukuri uwo twakoranye neza kandi turacyakorana sibyo niba tugikorana neza mbabare ibi bintu bihagarike hagarika crema fasha niza amaboko yawe ubinkorere genda umwumvishe yuko ibintu biri muri process sibyo jato ndagerageza ndebe ko ari cyo nakora ariko crema arimo arahuka genda umubwire crema yitonde sibyo kuko sinumva ukuntu crema ashaka guhubuka akazana ubuhubutsi mushaka amafaranga rero muyamenge niyo nama nabagira ibyo nkutumye wabinkorera pita tuvugishe mwege nabakira undi mwashatse amafaranga mukayamuha ubundi bintu bitarangira bikava mu nzira buryo ngo niherekeshe ariko genda ubwire crema ati agerekeze ibintu nabyo biretse kuvuga ngaho mbwira ikintu gitumye umpamagara ikintu ngamagara rero ni iki ngira ngo uribuke ubushize ibintu byabaye ubushize se kuko ugiye wagerageje kumuta ntihage ntabwo nagerageje narakunobye bivuga neza ubwo mperuka gukunoba so ibyabaye bigiye kuba warabibonye narabibonye ntabwo ari amahirwe so nagira ngo ubwo ikintu cyose reka ngusobanure neza ureke
Ako twese ubundi ubu watekeje umuntu kubwira? Ninjye ubamagaye ntabari we bamumagaye ndisubiremo kugira ngo byumve neza. Okay, okay. Namagamo menshi chaka ico kigusa mbere yuko ukomeza. Ibuka yuko nkunoba washatse kuzana basimba. Bigahindukira ko amafaranga yawe nayo yatugiye kuyarya. Mwarariye. Twariye. Ariko ingaruka zaje kuri hano nabwo naje kumva. Ingaruka zaje kuri cyakirara kitwa pazu. Ase wajivuga kuri kuvuga. Kikeka nkubwire ko ndi wagwamagana gwamagana. Ariko yewe ceceke. Ceceka. Sha, twese. Ugira amahirwe kubarya. Ari undi ubuga yabara kwisha. Ibigambo bidasobanutse kuvuga nabo mushiha. Saha ko kamavana muri inzu. Ibyo kwa nkuse mu byirengagiro. Umwana tukamushaka. Cyakoze umba. Uri umukomedi. Aya ni umukomedi ene. Uri umukomedi. Nta nubwo wavuga neza. Mbwire ati no umugabo mwiza. Ntabwo wamfasha ngo ukame ibyo uzave mu rugo rwacu. Hanyuma ngufashe gushaka umwana. Arno, yirukana kandi. Mwiza ufite n'ubuhe. Mwiza ufite n'ubuhe. Nubwo mwihanganira. Mwihanganira. Wowe. Ubona n'undi munago. Mba nago hano ngikutana amagambo nawe, sibyo? Ndakeka niba nari bihe gukora bera bintu. Twashakanye kara kantu kadapima n'irubo ntago kana. Ariko don't forget ko byagarutse pazo. Nubyibaye. Cyo mugiye ngo kara kantu kadapima na nusu. Ikintu ugomba kumenya cyo. Ntago kara kazo. Cyose iyo wibwira ko ufite ubwenge. Ejura hari arundi gukuta. Yego barahari. Ariko wowe ntanuguri munsi yange byure ndo kunyegera. Hasi cyane. Sure. So niba kumva ko gara burya pimaze gucika amazi. Niba bakuri gufashira mwana. Mhm. Ako kari akarayo ko nta mwana muri. Cyose urongeye. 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 Ariko ni cyari. Cyose none ntabwo nakubita urushyi nakubita ingome. Ibyinyo rimwe nka. Gerageza. Kabika. Ari ko mufishwa nayo. Kwiyamye ukongera gutukuranwa. Ariko se niba ikubara gufashe nago umukuru wo kwari ndaya ni ndari wo mwuga we kuva kiri umwana kuri ndasa. None se ari wowe nawe ni ndutwite nda utazo ayi muteye. Ni nambe nawe uri cyacu gori cyari cyari muteye. Wowe ni nda muteye. Ariko hanyuma se ubizute niba se ntazo ayine. How do you know? Eh. Ahubwo kukana. So, tujye kugibanye byindanye n'ubwo bikureba. Sibyo? Sinzo wagutse. Nago bikureba byindanye. Asundi kuko mbone idakora VIP. Cyangwa mwa aje abyita gutsirika si wagita gute sinzi ko babyi bire bikureba sibyo uko bizindanye yangana gu aho kubera ko ni ukuvuga gusa nta gutekereza ni ukuvuga gusa kusasa ndiye ndabona ka byimbye da icyo mu giye cyo niba udashagwe mu kira kara kantu kavuga hano mba mcaka ma agara hano za sheri cucucere da cucucere Chuchu, Bite se. Bite ko warize se. Ko yarize. Yarimaze. Yavuze iki? Nacho. Izo zashizemo. Oya. Ko nakomenyeza. Ndumuno anta. Ndakiga musare jo bunti. Eh. Ri muri vacances. Amukiza se akaba yikinye. Ngaza hasi sheri. Anita Sarimu? Ubwo rero niyo mpamvu nari mvuze ngo nze kubareba nyine ahubwo mbonye uri kumwe n'umwana ndavuga ati twafata umwana tukaba dutemberana nta kibazo nicyo bitwaye se oya ntabwo wajyana umwana kubera iki se
kamamagara Anita banze aguburenganze uwaje sa gukareba Anita ukumbuga ko naje Anita oya wimuhamagara agende wo murebe Anita oya ngwino rero ubwo Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Să distribuiți Genda se Genda rero ngaho bayi bayi ndese ndinda gutumye ngo akugira ngo umubwire ngo bayi kutagenda Mimi Ivan Mimi Ivan eh umabwiriza nakuhaye ngiye kukugiramo niringire sibyo uramukobwa witwa Kabe ntazongere kugaruka hangaha ngo umuhe n'umuntu tumwe kugana nawe urabyumva Ubundi se akugira ibyo Umvase nta kindi abagamije hari n'undi mugabo w'ibisatsi n'ibyanwa n'ibyisobi n'imeze bya satani Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse aka kanya yitwa Dufite Imana Dufite Imana Mugore mwiza nagiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugore mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye ko ufite nundi Zenana ndakuje mu cyumba Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV rikansubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubwa mbere mu kwireba kuko kanya tuvugana yahageze Iri bako ahubwo se urimona ubu bona wananyigereza eh ariko wundi bwi furi ugira umutima cyangwa n'icyumbano baguteretse eh nibe nange n'umutima kwawe ntabwo umugira niba barabusize kwa muganga na buri mu kimoteri ugende ushaka gutora ubukoreshe kuko mba mbona ukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana dufite imana